cyinshi ibyo dufite byose izina rya rihabwa icyubahiro. Rero tugize umwanya wo kongera kwiga ijambo ry'Imana, by'umwihariko ko Imana yagiye igena amahirwe yo kugira ngo idufashirize muri ryo, duhe ibyangombwa byose nkenerwa buri muntu wese aba akeneye kugira ngo abashe kubona icyo Imana yagiye imugenera muri ryo, kuko buri mugabane w'umuntu wese Imana yawuringanirije mu ijambo ryayo, igena ibidukwiriye byo muri ryo, twigisha uburyo bwo kugira ngo tubigereho, n'amahirwe menshi tuba dufite rero kugira ngo uwo mugabane wacu tubashe kuwubona. Reka rero mbere y'uko tugira byinshi tuvuga cyangwa se tugira amagambo tureba yo mu ijambo ryayo, tubanze ducishe bugufi dusenge. Turagushimiye Imana igira ubuntu, tugushimiye cyane uburyo mu nama y'agakiza wize ku byacu kandi ukabona yuko nubwo tutari abo kugirirwa imbabazi dukwiriye kuzigirirwa. Ubuntu bwawe rero bwiyerekaniye mu cyo wakoreye inyoko muntu yari itakaje ibyiringiro burundu. Tugushimiye rero yuko mu bo wazirikanye natwe twese turiho abariho muri ino minsi yacu urayizi ko tubayeho urakuzi. Tugushimiye cyane rero yuko natwe tuzirikana mu gisekuru cyacu. Reka amahirwe twakuboneyeho kandi ijambo ryawe rikaba rikomeje kuyahamya, uturinde kuyapfusha ubusa, ahubwo duhe kuyazirikana kugira ngo natwe twe kuba abamateka yashize bagiye bagira intege nke zo kutizera, ahubwo duhe kwizera nk'uko wagiye ubisezerana yuko byose biheshwa no kwizera. Reka rero igihe cyacu natwe tuguhindukira abo wishimira. Byose rero tuzi yuko Mwuka Wera ahora atunira kugira ngo tubashe kubona byinshi imbere yawe, ariko reka hamwe n'ibyo natwe ubona akanwa kacu n'imitima yacu byatuye kugira ngo tubashe kwibonera imbere yawe byose bibe nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu. Reka dukomeze dushime Imana cyane kuko imbabazi zayo zihoraho, kandi urebye uburyo Imana igenda igirira neza umuntu ni ibintu bikomeye cyane umuntu atabasha gusobanura. Buriya Pawulo yaravuze ngo biroroshye kugira ngo umuntu apfire umuntu w'umukiranutsi, afata icyemezo cyo kuvuga ati nge runaka nemeye kumwishingira cyangwa se nemeye kumwitangira ku mpamvu z'uko ari umuntu koko ukwiriye kwitangirwa cyangwa se ari umuntu mwiza. Ariko ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu apfire umuntu w'umunyabyaha cyangwa se afata icyemezo cyo gufata ikiru cye yagombaga gutanga cyangwa se yishyirira umuntu impongano, ariko umuntu ubona rwose utari ukuriye ibyo bintu. Mu rukundo rero n'imbabazi Imana igirira umunyabyaha, Imana yemera gukora ibyo bintu igendereye kugira ngo igaragaze yuko muri yo ikiranuka, kandi koko iba yiteguye gutsindishiriza umuntu wese wemeye kwakira imbabazi zayo. Tugiye kurebera hamwe rero amagambo avuga ngo aho umwuka atari nta bugingo. Uko ijambo ry'Imana ribisobanura, turaza kubona ishingiro ryo kubaho kw'ibiremwa ndetse n'uko abantu babayeho muri iki gihe. Nitureba icyo Bibiliya isobanura mu Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 7, Imana itwereka umuntu yaremye, uburyo yamuremyemo, ibyo umuntu yari yujuje, uko umuntu yari ari kugira ngo noneho yuzuze ubugingo Imana yamushakaga, cyangwa se uko yari ari kugira ngo ubugingo bwe bube ari ubugingo bwuzuye. Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 7, Bibiliya iravuga ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Iri somo ryerekana uburyo Adamu yari ari. Bibiliya ivuga ngo reka tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. By'umwihariko rero icyo Imana itweretse hano gikomeye ni uko yafashe ikintu cy'ikibumbano yari imaze kubumba hano tubonye mu Itangiriro igice cya 7, ngo igihumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, hanyuma iki kibumbano gihinduka ubugingo buzima. Ubu bugingo buzima cyangwa se ijambo ryitwa ubugingo ryabonetse ku mpamvu z'umwuka, cyangwa se uyu mwuka werekanwa aha ngaha washyizwe muri iki kibumbano aha ngaha, ari nawe watumye kibasha kugira ubugingo. Nta tandukaniro riri hagati y'ibyabaye kuri Adamu ndetse n'ibyerekanwa kuri Kristo. Uko tubibona, Bibiliya yerekana yuko Adamu yari ubugingo buzima, ari we Adamu wa mbere.
Bibiri ikongera kwerekana yuko Adamu wa kabiri Kristo nawe yari umwuka utanga ubugingo, nk'uko Pawulo yagiye abyerekana mu rwandiko yandikiye Abakorinto, urwandiko rwa mbere igice cya 15 ku murongo 45. Ibi byose ni ikigereranyo Pawulo yagiye yerekana, ariko mu buryo bwumvikana kugira ngo turebe ishusho y'uburyo Adamu yari ari nuko Adamu wa kabiri ariwe Kristo yari ameze. Turaza kugaruka hano gato muri Luka igice cya mbere, Luka igice cya mbere ndahera ku murongo wa 26. Luka igice cya mbere umurongo wa 26 ari amagambo avuga ngo mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galileya witwaga i Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Aramusanga aho yari ari, aramubwira ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azahitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya se Dawidi, azima mu nzira ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Aya yari amagambo arenguruza kuri umuhanuzi Yesaya yari yaravuze, ari kuvuga ku bijyanye n'ivuka rya Mesiya n'ubutware Mesiya yagombaga kuba afite. Hano ku murongo 34, Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko nararyamana n'umugabo? Murongo 35, marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho, imbaraga y'isumba byose izagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'isumba byose. Rero nk'uko tubibonye hano kuri uyu murongo wa 35, tubonye icyo marayika yabwiye Mariya. Yaramubwiye ngo umwuka azakuzaho, kandi uyu mwuka nakuzaho amubwiye yuko imbaraga z'isumba byose zizamukingiriza, ariko uzava mwaho ngaho cyangwa se ikindi cyaremwe kizavuka mwaho ngaho kiswe irindi zina bise ngo ni umwana w'Imana. Uyu mwana w'Imana hano wavutse ngaha yavutse ku bushobozi bw'imbaraga mwuka wera. Aha niho tutangira kubona Bibiliya yerekana kuvuga ko umwana ari we wiswe Yesu, atari uko Imana yari hindutse umwana, ahubwo ari umugambi w'agakiza kugira ngo Imana yongere kwigaragaza mu bundi buryo. Icyo tubonye ahangaha gikomeye ni uko wa mwuka w'ubugingo Imana yahumekeye muri cya kibumbano kimwe cya mbere aricyo Adamu, ni nawo mwuka twongeye kubona ahangaha wongeye kuza mu nda ya Mariya. Mu buryo bwumvikana, Yesu icyo cyangwa se icyagaragaye mu ishusho ya Yesu ni uko yari afite umubiri nk'uwo Adamu yari afite, akaba yari afite umwuka nk'uwo Adamu yari afite bwa mbere, wa wundi Bibiliya yise umwuka w'ubugingo, ari nawe watumye ahinduka ubugingo buzima. Ikintu cyumvikane neza, kugira ngo Yesu abashe kuba mu isi, asohoze inshingano ze, abe wo gukora icyagombaga gukorwa, nuko uriya mwuka Adamu yari afite nawe ari we, kuko icyo Bibiliya itweretse ahangaha nuko umwuka wera azakuzaho. Uyu mwuka wagombaga kuza kuri Mariya, ari nawe wari uri muri iyi nda yiwe, wagombaga kuza wifubitse umubiri w'inyuma, ari nawe n'ubundi Adamu yari afite, kuko Bibiliya ivuga ngo Imana ibumbabumba mu mukungugu wo hasi, ibumbabumba mu muntu, imuhumekeramo umwuka mu mazuru, ahinduka ubugingo buzima. Ubu bugingo buzima rero bushingiye ku kuba uyu mwuka wari uhari, kandi uyu mwuka ari nawe tubonye utanga ubugingo. Hari icyo Bibiliya yavuzeho kugira ngo tubone koko uburyo umuntu ahinduka umwana w'Imana mu buryo bwuzuye. Uko twabibonye rero, twabonye uburyo Imana itura mu rusengero, ari rwo mutima. Tubona uburyo Imana ibana n'umuntu, uburyo Imana itegeka umuntu kweza urusengero rw'umutima cyangwa se kweza imibereho kugira ngo abashe kuba igikoresho cy'Imana. Yesu hari icyo yabwiye abantu muri Yohana igice cya ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, igice cya gatandatu, ndasoma mbere ku murongo wa 63. Umwuka niwe utanga ubugingo,
umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi ni nayo bugingo. Igihe Yesu yabwiraga abantu ababwira ngo umwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze, mu by'ukuri mu buryo bwumvikana, nubwo Pawulo yavuze yuko umwuka utabaho umubiri uri, ariko igifite agaciro muri ibi byose ni umwuka, kuko umwuka niwo uhesha umubiri ubugingo cyangwa se niwo uhesha umubiri kubaho. Niyo mpamvu umubiri wose utandukanye n'umwuka ntacyo umaze, ari nacyo tubonye aha ngaha, ntabwo uba uriho nk'uko Bibiliya ibyerekanye. Uyu mwuka Imana yasezeranye aha ngaha ni uko icyabaye cyangwa se uko inyokomuntu byayigendekeye, ni uko igihe Adamu yari amaze gucumura, icyari gihuje umuntu n'Imana cyari kimaze gukurwaho, noneho umuntu agiye kuba ikindi cyaremwe cyigenga mu buryo butandukanye n'uko cyari gisanzwe kiri mu bushobozi bw'Imana. Kuko Imana yari yagennye uburyo ibyaremwe byayo byagombaga kubaho, ibiha umudendezo ikurikije ibyo byari bikeneye. Hano rero mu ijambo ryayo icyo tubonye ni uko umwuka ari utanga ubugingo, umubiri ukaba ari ntacyo umaze. Yesu aravuga ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi ni nayo bugingo. Aya magambo rero Yesu yagereranyije n'umwuka yagombaga gutanga ubugingo. Ndagira ngo tuyumve muri ubu buryo. Yesu yerekanye yuko ijambo ry'Imana cyangwa se ukuri kw'ijambo ryayo ariko kubasha guhesha umunyabyaha ubugingo mu gihe yemeye kuryizera. Nk'uko tubizi, umuntu intekerezo ze uko yumva ibintu bihindurwa n'uko yigishijwe. Uko umwana yigishijwe agakura ni ikimenyetso cy'uburyo uruhare ababyeyi baba baragize mu myigishirize yabo, nuko baba baramwigishije bigenda bigahindura uko ameze, bigenda bigahindura uko ateye, kugeza ubwo ahindutse uwamwigishije. Kandi n'ubundi iki kintu Pawulo yagiye agishimangira avuga yuko umwigishwa biba byoroshye kugira ngo ase n'uwamwigishije, ndetse iki kintu Yesu yakivuzeho. Ibijyanye no kuba umwigishwa yaragomba gusa n'uwamwigishije byerekana uburyo igihe cyose tumara turi imbere y'ijambo ry'Imana nk'umwigisha, noneho natwe ubwacu riba rigomba guhindura imyumvire yacu kugeza ubwo dusa n'icyo rivuga. Igihe rero twabaye ishusho y'icyo ijambo ry'Imana rivuga, umwuka uririmo cyangwa se ubushobozi buba buririmo aribwo Yesu yise umwuka, kuko Yesu yaravuze ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi ni nayo bugingo. Hagati y'umwuka n'ubugingo, hagati y'ijambo ry'Imana n'ibi bintu bitatu, umwuka, ubugingo n'ijambo ry'Imana, Yesu yashyizemo bihwanye. Yerekanye yuko ibi bintu bisa rwose, ari nta kintu na kimwe gitandukanye n'ikindi. Uburyo rero uyu mwuka winjira mu muntu n'uburyo uyu muntu yongera kugirana isano n'Imana, icyo Yesu yavuze aha ngaha muri Yohana igice cya mbere, ndahera ku murongo wa 10. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara abari mu isi ntibamumenye. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa se ubushake bw'umubiri cyangwa se ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana ubwayo. Mbese Imana ibyara ite? Aricyo twari tumaze kubona aha ngaha. Bibiliya iravuga ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye. Kandi kumwizera koko ari nacyo Pawulo yavuze ngo dore kwizera guheshwa no kumva, kandi kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Iri jambo rya Kristo umunyabyaha yizera ari naryo Yesu avuze ngo ribasha gutanga ubugingo, ari naryo ryiswe umwuka. Kuko icyo twabonye mu itangiriro ni uko umwuka Imana yawumekeye mu mazuru y'uyu muntu cyangwa se iki kiremwa, niwo watumye ahinduka ubugingo. Umwuka urabanza, ubugingo bukaboneka, ariko ari ubugingo buturuka, twamaze kubona yuko ari muri rya jambo. Yesu isezeranya umunyabyaha agomba kubona ibyiringiro. Nicyo turi kureba aha ngaha, aho umwuka atari nta bugingo buba buhari, cyangwa se aho kutizera ijambo ry'Imana kutari nta byiringiro by'agakiza bigomba kuba bihari kuri uyu muntu. Icyo twarimo tureba rero gikomeye ni uburyo Pawulo yerekanye uburyo umuntu ahinduka kandi akaba uwo Imana yishimira. Wari mu gice cya 8, ndasoma mpiriye ku murongo wa 2. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo ryambatiye ku bubata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ibyo amategeko yananiwe gukora ku bw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha, kugira ngo
afite ishusho ya kamere y'ibyaha, kuba igitambo cy'ibyaha ngo akire ibyaha bya kamere y'iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohorezwe muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri, ahubwo dukurikiza ibya kamere y'umwuka. Iyi kamere y'umwuka ni Yesu yavuze aha ngaha yagombaga gusohoza iby'ubushake bw'Imana, kuko si uko iby'amategeko byagombaga gukurwaho cyangwa se amategeko yirengagizwe, ahubwo nuko yagombaga gusohozwa ku by'itegeko rya kamere y'umwuka. Ari nacyo hano Pawulo yavuze umurongo wa 5, abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, n'abakurikiza ibya kamere y'umwuka bakita ku by'umwuka. Uyu mwuka twamaze kubona aha ngaha ni ijambo ry'Imana. Abakurikiza ibya kamere y'umwuka bita ku cy'ijambo ry'Imana ryose rivuga, kandi mu kuryitaho kuko baba bafite itegeko ribayobora, ari naryo rishingirwaho kugira ngo bite ku cy'ijambo ry'Imana ribabwiye. Hari itegeko riri muri bo hano tubonye aha ngaha ry'umwuka, ari naryo rituma bita ku by'ijambo ry'Imana rivuga. Umurongo wa 6, umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Umurongo wa 7, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Burya niyo mpamvu ibyo twakora byose, ubugingo bwacu iyo butarimo umwuka, iyo umubiri yacu itarimo umwuka, cyangwa se iyo uko tubayeho kuba tudahamanye n'ijambo ry'Imana, nta mwuka uri muri twe. Icyo twamaze kubona ni uko igihe Imana yari imaze kurema umuntu, icyagombaga gutuma umuntu abaho akaba umuntu mushya, akaba icyaremwe cyagombaga gusohoza ubushake bw'Imana, ni uko umwuka wagombaga kuba uhari. Uyu mwuka rero niwo shingiro ryo kugira ngo ibintu byose bishoboke. Ari nacyo cyatumye Yesu abwira intumwa ze akazibwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nageza gute nabamanukira. Mu by'ukuri nureba uko intumwa zari zimeze mbere y'uko Yesu azibwira yuko ibintu muri bizahinduka ari uko umwuka wera aje, urasanga zari zifite imitekerereze imeze nk'uko natwe twumva ibintu, ndetse bari bafite kwivumbura nk'uko natwe twivumbura muri iki gihe. Uko gahunda zabo zari zimaranye na Yesu imyaka igera kuri 3, zigera ku birenge bye, zibona humura impumyi, zibona akiza, ndetse Yesu yafashe n'icyemezo cyo kubaha umwuka we, arabatuma bagenda bakora imirimo nk'iyo natwe muri iki gihe umuntu ashobora gukora, ndetse rwose ziragenda zirukana abadayimoni, kugeza ubwo zaje zitangaza ibitangaza zakoze n'uburyo zirukanye abadayimoni bakazumvira. Mu buryo bwumvikana, ntabwo byakora ko umuntu yagira ikintu akora cyangwa se indi myitwarire runaka yagaragaza yatuma agaragara mu bundi buryo bwatuma abantu bamwemera. Ariko ikishingiro gikomeye ni uko Yesu yababwiye ngo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu bitabo by'iki. Nta muntu n'umwe izina rye rishobora kwandika mu bitabo by'ubugingo cyangwa se mu gitabo cy'ubugingo nta mwuka w'ubugingo umurimo. Niba ari igitabo cy'ubugingo rero kiba kigomba kwandikwamo amazina y'abantu bose bafite ubugingo mu mitima yabo. Mu buryo bwumvikana rero, kubaho umuntu nta bugingo afite ni ikintu gihita gisobanura uburyo umuntu ahazaza yagomba kuba hameze. Nta bugingo buhoraho ateganyirijwe ko mu gihe kizaza, kuko uyu mubiri dufite ni umubiri upfa ku mpamvu z'icyaha Bibiliya yerekanye mu Baroma igice cya 5. Nk'uko icyaha cyakozwe n'umuntu umwe, niko urupfu rugera ku bantu bangana iki? Abantu bose. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ibi ni ibintu byumvikana. Ariko Yesu yongeye kugaragaza neza yuko umuntu wese wizera naho yapfa abazongera kubaho, kuko icyo yizera ntabwo kivuyeho, kandi icyo umutima we wishingikirijeho nikigumaho. Ari nacyo ubundi Yesu asobanura kugira ngo cyumvikane neza, abinyujije muri aya magambo Pawulo yanditse ku murongo wa 9 igice cya 8 naho twari turi. Ariko mwebwe ni muri abakamere, ahubwo muri ab'umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntago aba ari uwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri upfuye uzuza ibyaha, umwuka uba ari muzima kubwo gukiranuka. Iki kintu cyumvikane neza. Nubwo umubiri upfuye kubw'ibyaha, umwuka uba ari muzima kubwo kugeza gute? Kubwo gukiranuka. Rero iyo Bibiliya isobanura ijambo ngo umwuka w'Imana uva ku muntu cyangwa se umutima w'umunyabyaha, igihe wanze amahirwe Imana iwugenera, umwuka wayo umuvaho. Hari icyo Bibiliya ivuga, turi burebe mu Baheburayo igice Abaheburayo
Abaheburayo igice cya 3 ndasomera ku murongo wa 12. Nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera umutera kwimura Imana ihoraho. Iki kintu Paulo yabwiraga abantu mu Baheburayo igice cya 3, Paulo yerekanye neza yuko hari ingorane ziriho muri iyi mibereho yacu ya buri munsi zishobora gutuma hari ukuntu dushobora kubaho kwatuma dutekereza Imana mu bundi buryo. Hano ku murongo wa 7 hejuru ho gato hari icyo Paulo yavuze. Nuko rero nk'uko Umwuka Wera avuga ati uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza ku munsi wo kugerageza mu butayu, aho basekuruza banyu bagerageje bantata bakabona imirimo yanjye imyaka 40. Niki cyatumye ngirira umujinya ab'icyo gihe nkavuga nti imitima yabo ihora iyoba kandi ntibarakamenya inzira yanjye, nuko ndahirana umujinya wanjye nti ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Ariko igihe yavugaga ibijyanye n'ibyo kwinjira no kutinjira muri ubu buruhukiro, hari icyo yasobanuye hano ku murongo wa 12. Nuko bene data mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera. Uko twamaze kubibona kugira ngo ubugingo buhoraho bwinjire, cyangwa se ubugingo buhora twamaze kubona bwagereranyijwe n'umwuka uri muri rya jambo, inzira yabwo twayibonye mu kwizera. Ari nacyo Paulo avuze ngo nuko rero mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima utizera umutera kwimura Imana ihoraho. Ntabwo kwimura iri jambo rikoreshwa ahantu habonetse hose, ahubwo ni ijambo risobanura uburyo ikintu kiba cyaramaze kubona icyicaro ahantu, cyangwa se ahantu wenda, cyangwa se nimba umwami yarasanzwe ategeka, hanyuma abantu bagafata icyemezo cyo kuvuga ati rero ubutware bwe ntabwo tubwishimiye, turifuza kugira ngo tubeho mu bundi butware nk'uko Abisirayeli byabagendekeye igihe bifuzaga umwami, banze ko Imana ibabera umuyobozi, hanyuma bafata icyemezo cyo kugira ngo babe nk'abandi. Icyo bita kwimura rero ni ugukurikira hacyo, hanyuma noneho ukasimbuza ikindi. Icyo Paulo avuga aha ngaha, kutizera niko gutera umuntu kwimura Imana, cyangwa se kutegera icyizere ijambo ry'Imana, gutuma umuntu abasha gufata icyemezo cyo kwiyiringira ubwe, agatekereza yuko hari ikintu runaka yageraho. Ibi rero nibyo Paulo yashimangiye aha ngaha. Ahubwo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi, hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Ikibazo gituma umuntu afata icyemezo cyo kutizera, cyangwa se igituma umuntu abasha kunanira ijambo ry'Imana kugeza ubwo rimubwira ibingibi rikamubwira biriya, ibihendo by'ibyaha. Impamvu biriya byose ko ari ibihendo by'ibyaha, ni uko ibintu byose tubona muri ubu buzima uretse kuba gusa ari iby'akanya gato umuntu arangamiza cyangwa se yerekezaho amaso, ariko biriya bigeranyije n'ibihendo by'ibyaha, kuko muri byo nta bugingo bugeje gute, nta bugingo bubirimo. Ku murongo wa 14, kuko twahindutse abafatanyije na Kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiranye, ngo bikomeze kugeza ku munsi w'imperuka. Nk'uko bivuga ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima nk'uko mwayinangiye mu gihe cyo kurakaza. Mbese ni bande bumvise bakayirakaza? Si abavuye muri Egiputa bose bashorewe na Mose? Kandi ni ba bandi yagiriye umujinya imyaka 40? Si abacumuye bakagwa intumbi zabo zigahera mu butayu? Ni bande yarahiranye umujinya ko batazinjira mu buruhukiro bwayo? Si abatarayumviye? Kandi tubona yuko batashoboye kwinjira koko kuko batagenda gute, batizeye. Natwe rero dufite amahirwe hano banditse ku murongo wa 4 ngo nuko rero ubwo bisigariye twebwe bari kumvira ijambo uyu munsi kwinjira muri ubwo buruhukiro, dutinye kugira ngo ahari hatagira uwo muri twe wasa naho atarishyikira, wasa naho atumva icyo rimuhamagarira gukora, hanyuma akananirwa kwizera kubw'ibihendo by'ibyaha. Kuko Bibiliya ivuga ngo umwuka wanjye ntazahora aruhanye n'iki? N'abana b'abantu. Icyo tubonye aha ngaha ni uko Paulo yavuze ngo nuko mwirinde hatagira uwo muri mwe ugira umutima mubi utizera. Uyu mutima utizera utuma umuntu afata icyemezo cyo kwimura Imana vuba, uragenda ukagera kuri rwa rwego Imana ifata icyemezo nk'icyo yafashe ku bantu b'i Sodoma n'i Gomora. Buriya nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye cyane ku bantu babayeho mu gihe cy'umwuzure. Mu gice cya 6 cy'Itangiriro ndasoma mpereye ku murongo wa 1. Abantu batangira kugwira mu isi, babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ko ari beza, barongora abo batoranyije. Uwiteka aravuga ati umwuka wanjye ntazahora aruhanye n'abana b'abantu iteka ryose,
kuko ari ab'umubiri, nuko rero iminsi yabo izaba 120. Ndagira ngo mbabwire ikintu gitangaje hano muri iyi mirongo somye ahangaha, nuko igihe Imana yavugaga ngo umwuka wanjye nazahora aruhanye n'abana b'abantu, hari ikintu cyari cyabanje kuba ahangaha, ngo abantu bari batangiye kugwira mu isi. Ubundi ngiye kubereka iri somo mu buryo bubiri. Bwa mbere hari uburyo bwo mu mutima, bwa kabiri hari uburyo bw'ishyanga muri rusange cyangwa se nk'itsinda muri rusange iri somo ryerekezagaho. Hano ku murongo wa kabiri, ngo abana b'Imana bareba abana b'abakobwa ko ari beza, barangwa barimo batoranyije, hanyuma habaho kwivanga kw'amatsinda angahe? Abiri. Hari itsinda ry'abana bitwaga abana b'Imana, hakaba n'abana b'abantu aribo bihuje. Ariko mu bintu bikomeye ahangaha tubonye nuko abana b'abantu atari bo basanze abana b'Imana, ahubwo abana b'Imana nibo basanze abana b'iki? Abana b'abantu. Ikintu cyatumye Imana ifata icyemezo cyo kugira ngo umwuka wayo ye kugomeza guhendahenda aba bantu. Pawulo yaravuze ngo mwe kwihenda mu mutima, kwifatanya n'ababi, kwangiza iki? Kwangiza ingeso cyangwa kwangiza imico. Ikintu cyabaye ahangaha, turaza kubona ikintu bita kwihuza kw'amadini nk'ahangaha muri iri somo. Hari ikintu bita kwihuza kw'amadini kwabaye ahangaha. Ni amadini y'uburyo bubiri hano tubonye. Hari idini rya mbere yari rihagarariwe n'abana b'Imana, hakaba n'idini rya kabiri yari rihagarariwe n'abana b'iki? B'abantu. Rero uku kwihuza kw'iyi mico, ikibazo kivuye ahangaha cyangwa se gikomeye ahangaha, abana b'Imana bo ntabwo bari buze gukuraho yuko bavuga yuko ari abana b'Imana. Bibiliya iravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'iki? Abana b'Imana. None rero dore ikintu gikomeye, bobo bafashe iya mbere yo kwimura Imana tumaze kubona hariya mu Baheburayo. Noneho ikintu bakoze, bakurikiye ba bandi bari basanzwe baba muri bya bindi, bajya kwifatanya nabo. Imana imaze kubona yuko amahirwe yabahaye batigeze bayakoresha, Imana imaze kubona umurage w'ijambo ryayo yabahaye batigeze bawubyaza umusaruro, noneho irangije iravuga ngo singiye gukomeza guhendahenda aba bantu, ahubwo umwuka wanjye nazahora aruhanye n'iki? N'aba bantu. Icyatumye Imana ivuga ayo magambo ni iki kintu tumaze kubona ahangaha cyo kwihuza kw'amadini, cyo kwihuza kw'imyemerere, ko kwihuza kw'imisengere. Ni nacyo noneho kibaho mu buryo bw'itsinda, kuba abantu bashobora gutatira amahame Imana yabashyiriyeho mu ijambo ryayo, bakemera gusanga izindi nyigisho, bakemera kuyoborwa n'ibindi bitekerezo, kugeza ubwo abantu babona umurongo Imana yabashyiriyeho badakwiriye kuwunyuraho. Uyu ni umugabane wa mbere w'itsinda muri rusange. Umugabane wa kabiri ni umugabane Pawulo yavuze, yerekanye ku muntu uba waramenye iby'agakiza uburyo biza kugenda. Abaheburayo igice cya 10, Abaheburayo mu gice cya 10 ndasoma ku murongo wa 26. Niba dukora ibyaha mwana tumaze kumenya ukuri, ntihaba hagisigaye igitambo cy'ibyaha, keretse gutegerezanya ubwoba gucirwaho iteka no gutegerezanya umuriro waka w'inkazi uzarya abanzi b'Uwiteka. Wasuzuguye Mose, ndetse nibyo Mose yavugaga, bafataga icyemezo cyo kumutera amabuye ku mpamvu zo gusuzugura kwe. Ariko hari ikintu kimeze nk'icyo ngicyo bavuze ku murongo wa 4 igice cya 6 cy'Abaheburayo mu magambo ameze atyo, kuko bidashoboka yuko abameze kuvirwa n'umucyo bagasogongera Imana iva mu ijuru, bakagabana ku mwuka wera, bakarasogongera ku ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga y'igihe kizaza, maze bakagwa bakavamo. Ntibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane, kuko baba bongeye kwibambira umwana w'Imana kandi bakamukoza isoni kumugaragara nk'uko tubibonye ahangaha. Ikintu Pawulo yerekanye ahangaha gisa n'icyo tubonye hano, ikintu cyabayeho mu bantu bo mu gihe cya Nowa. Imana yabonye uburyo habayeho kwivanga kw'amatsinda abiri. Imana yashyize itandukaniro muri aya mahanga uko ari abiri, yayagabanyije, rimwe rijya ukwaryo irindi rijya ukwaryo. Uko twabibonye, icyatumye aya mahanga akaba muri ubu buryo ni umurongo wo kwizera Imana yashyizeho, kandi buri muntu wese uriho Imana yagiye imugirira amahirwe ye yihariye ku muntu ku giti cye. Rero icyo tubona ni uko umwuka w'Imana, icyo twamaze kubona ukorera umunyabyaha ni ukuri mu bugingo muri we. Ariko iyo haje kubaho kubangikanya umwuka w'Imana, ari nacyo n'ubundi Pawulo yakomeje kubaza Abakorinto, ngo mbese n'amagambo Pawulo yanditse mu rwandiko yandikiye Abagalatiya, n'amagambo Pawulo yandikiye Abagalatiya. Ndasoma mbere mu gice cya 3 ku murongo wa mbere, hari amagambo ariyo avuga ngo, yemwe Bagalatiya b'abapfapfa, ninde wabaroza? Mweretswe Kristo nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu. Ibyo byonyine nibyo shaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka,
cyangwa nuko mwumvise mukizera. Umurongo wa 3, muri abapapa mutyo mwatangije iby'umwuka none mubiherukije umubiri. Ikintu Pawulo yari arimo avuga cyari cyarabayeho kuri iri tsinda ry'Abagalatiya, ni nacyo kiriho muri iki gihe. Uburyo ubona abantu batangije iby'umwuka ariko ukabona umusozo wabyo uri kugenda usoreshwa iby'umubiri. Imico iri kuba muri iki gihe, ubona mu mutima w'umuntu harajemo ikintu bita guhanganisha Imana, kandi Imana ibi bintu ntabwo ibyemera rwose. Burya ikintu Bibiliya ivuga mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 10 umurongo wa 21 hari amagambo avuga ngo ntibishoboka yuko mwanywera ku gikombe cy'umwami wacu kandi ngo munywere no ku gikombe cy'abadayimoni. Ntabwo bishoboka yuko ubuturo Imana yishyiriyeho, ubuturo Imana yifuza guturamo bwagomba kubangikanywa. Ntabwo yaza gituranemo n'ibindi, ahubwo Imana yifuza kwera kuko kugaragarira kuba yegera nk'uko Bibiliya yagiye ibivuga. Imana abantu bose bayegera kwera kwayo kugomba kugaragarira muri bo. Ariko ingorane zihari nuko mu bihe byose amahirwe Imana yagiye iha abantu batigeze bayabyaza umusaruro ngo bayakoreshe nk'uko yari. Mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose hari amagambo ari ku ipaje ya 332 ngiye gusoma kugira ngo yumvikane neza, asobanura ibijyanye n'uburyo umwuka w'Imana igihe cyose umuntu ahawe amahirwe kugira ngo abashe kumvira irarika ryawo rikamugeraho ntaryumvire, hari ibyo bavuze hano bigomba kumubaho. Umuhamya w'ukuri aravuga ati, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, niko mu Byahishuwe igice cya 3 umurongo 20 havuga. Buri muburo wose, gucyaha no kwinginga kose kuboneka mu ijambo ry'Imana cyangwa se kunyujijwe ku bakozi b'Imana, burya ni ugukomanga ku rugi kwa Mwuka Wera. N'ijwi rya Yesu usaba gukingurirwa. Igihe cyose akomanze maze tukirengagiza ijwi rye, bituma ubushake bwacu bwo kumukingurira bugenda buba buke. Iyo twirengagije ijwi rya Mwuka Wera uyu munsi, ntabwo ejo ariho tuzumva rifite imbaraga. Umutima ugenda uwunicurira ukagukinya, maze ntushobore kwibwira ko ubuzima ari bugufi cyane, kandi ntusobanukirwe n'iby'ubugingo bw'iteka bwashyizwe imbere yacu. Ntabwo gucirwaho iteka kwacu mu rubanza kuzaterwa n'uko twakoze amakosa, ahubwo kuzaterwa n'uko twakeresheje amahirwe yo kumenya ukuri ijuru ryari ryaraduhaye. Mu buryo bwumvikana nuko mu muntu ubundi icyo bita guhuza amadini, ubundi guhuza amadini ntabwo biba mu itorero gusa, no mu muntu mu mutima habe, kuko ubundi idini Imana ishaka kibaho ibigomba guhera mu mutima. Icyo bita guhuza idini nuko umuntu avuga ati iby'Imana ndabyemeye, ariko noneho n'ibisanzwe nabyo ntabwo ndi buze kubibireka. Niyo mpamvu burya uzasanga hari isomo ryakoreshejwe muri Bibiliya ry'abantu biswe abanyamahanga y'ikivange. Byiswe abanyamahanga y'ikivange koko ntabwo ryari ijambo ry'abanyamahanga gusa rirangiriye aho, ahubwo hongeweho n'ikivange. Kubera iki? Ni bamwe mu Banyegiputa bari barakunze Imana ya Isiraheli, babona ibintu ikoze by'ibitangaza, babona kwigaragaza kwayo, barangije baravuga ati aba bantu barakomereka tujyane nabo, kandi bishingikiriza ku bijyanye n'ubushobozi bw'Imana yabo. Ariko na bya bindi byo muri Egiputa ntibagenza gute? Ntibabireka. Bityo ntibaba abanyamahanga mu buryo bweruye, ndetse ntibaba n'Abisiraheli mu buryo bweruye, ahubwo bakomeza kubana rya zina rivuga ngo abanyamahanga y'ikivange. Uku guhuza idini ya Kristo n'iya Satani mu mutima niko gutuma umwuka w'Imana yigendera. Ni nako gutuma abantu muri iki gihe bagiye kubaho ari nta mwuka w'Imana bafite mu mitima yabo, bakaba batandukanye n'ubushake bwabo, ari nta jwi na rimwe ribacyaha nk'uko byari biri kuri Sawuli igihe yari amaze gukora ibyo bintu. Sawuli igihe yari amaze kunira Mwuka Wera, amaze guhuza iby'ubugingo ndetse n'iby'umubiri mu buryo busanzwe, amaze gufata umugabane w'ubushake bw'Imana awuhuje n'ibitekerezo bye, hari icyo Imana yavuze kuri Sawuli. Nuko Sawuli nta jwi na rimwe ry'Imana ryari rigifite umurongo wo kuvugana nawe mu buryo bwose bwari busanzwe bwo kuvugana n'abantu, yaba ari mu batambyi, yaba ari ku muhanuzi, yaba ari mu buryo Imana yakoresheje urimo bwo kugira ngo imenyeshe umwami ubushake bwayo. Izi nzira zose zari zarafunzwe. Igihe cyose byamaze kugera kuri iyo ntambwe, inzira zose zo kugira ngo Imana itumenyeshereze mu bushake bwayo zirifunga, kugeza ubwo umuntu aba asigara akora iby'ibitekerezo bye bitekereza gusa, aho kugira ngo akora akurikije umurongo w'ubushake bw'ijambo ry'Imana ryemera. Ngo kuko umuntu umwuka w'Imana muvaho, kandi nk'uko tubibonye nuko igihe ijwi rya Mwuka Wera binyuze mu gucyaha no kuburira ndetse no kwigisha Imana igenda ikoresha, igihe imiburo yose yanzwe, umunyabyaha bari gutera intambwe imushyikiriza hahandi agomba gufungirwa,
hameze nk'aho umukristo yabonye umuntu wari uri mu kazu k'akazitiro kamwe nawe ubwe yabonaga nta byiringiro na bike afite byo kuva muri ako kazu. Ariko tuzirikane iki? Ntabwo Imana ijya yirengagiza amahirwe yose umunyabyaha akwiriye guhabwa ngo ananirwe kuyahabwa. Ntabwo Imana yareka umuntu ngo ananirwe guhabwa ibyo agomba guhabwa, ahubwo nk'uko byari biri nimureba ku bijyanye n'amasezerano Imana yari yasezeraniye Esawu na Yakobo, uburyo Yakobo yagombaga kuba ameze, uburyo Esawu yari ahari, Imana yari ibizi uburyo byagombaga kugenda mu gihe kizaza. Ariko baranditse baravuga ngo ntabwo ari itora ribaho kugira ngo Imana igenere bamwe agakiza abandi kabimbi, ahubwo ni amahitamo y'umuntu ku giti cye. Uko Imana yashyize ibyangombwa byuzuye mu ijambo ryayo umunyabyaha agomba kuzuza kugira ngo ahabwe ubugingo buhoraho, kereka gusa nagera ku rugero rw'iby'Imana imusaba. Naho ubundi bitabaye ibyo nta kindi Imana yamukorera, kuko ibyagombaga kumukorerwa byose Imana iba yarabyerekanye mu ijambo ryayo, kandi ikanatanga ubufasha bwose bwo kugira ngo ibyo bintu byose bigerwaho. Hano ku ipaji ya 394 n'amagambo ahari akomeye cyane atureba muri iki gihe cyacu, ajyaniranye n'igihe n'amahirwe Imana ihereza umunyabyaha. Mu bihe byose abantu bahabwa igihe cyabo n'umucyo n'amahirwe, bahabwa igihe cyo kwisubiraho kugira ngo biyuzuze n'Imana. Nyamara icyo gihe cy'imbabazi kigira iherezo. Imbabazi zikomeza kwinginga igihe cy'imyaka myinshi, maze zigasuzugurwa kandi zikirengagizwa. Ariko igihe kiragera imbabazi zikinginga ubuheruka. Izi mbabazi zitubonye ahangaha ni ubuyobozi bwa Mwuka Wera Imana ibishyira ku munyabyaha, yinginga nk'uko twamaze kwibona uburyo Imana yohereza buriya butumwa, uburyo Imana yohereza uriya muburo. Turabonye ngo bigera ubwo noneho Imana izi komanga, ari nabyo twamaze kubona ngo uyu munsi n'ubwo ijwi ryayo binangira umutima. Igihe cyose ijwi ry'Imana rikugezeho, umuntu abasabwa guca bugufi akiyoroshya ati mbese mutware untegetse iki? Nk'uko igihe Pawulo na Sila bari bamaze kuva muri gereza, hanyuma umutware w'indaga gereza akaza kubabona iminyurure bavuyeho ari abantu bari kuririmba basohotse bavuye muri gereza, yabonye rwose nta yindi mbaraga abasha gukora ibyo, kugeza ubwo yababonye aho batwaye akifuza kugira icyo yabasaba bamukorera kugira ngo nawe ubwe kwizera kwe guhinduke. Dukwiriye kubaza tuti mbese mutware nakorane iki ngiki? Nicyo gikomeye cyane cyatuma umuntu abasha kuyoborwa na Mwuka kuri buri ntambwe Imana imuganishaho. Icyo tubonye ahangaha gikomeye ni uko igihe cy'imbabazi kigera ubwo igihe kiza mu buryo buheruka, umutima uhera kukinangira ukaba utagishobora gukorana n'Umwuka w'Imana. Icyo gihe ryajwi rituje kandi ryinginga rirekera kuvugana n'umunyabyaha, maze ntiyongere gucyahwa no kuburirwa. Umuntu akabaho nk'uko yishakiye, akora ibyo intekerezo ze zishaka, akora uko ibintu abyumva. Uwo muntu rero ntabwo aba akigengwa n'ubuyobozi bwa Mwuka Wera, ahubwo ikiba gisigaye biravuga ngo ababaye igicamuke ni inzererezi, nta byiringiro rimwe bafite ku Mana ndetse n'isi nayo ubwayo, kuko Satani nta byiringiro atanga ku mutima, nawe ubwe aba yumva naho umutima uherereye. Muri iki gihe turi mu gihe abantu babayeho muri ubwo buryo, kubera ko Umwuka w'Imana yaraje ariko aje abantu ntibumva icyo yabahamagariraga gukora. Yesu igihe yazaga mu isi hari ikintu gikomeye yavuze, nshaka kugira ngo tuze kugisorezaho. Yesu yabwiye abantu amagambo ari muri Yohana igice cya 15 umurongo 22. Reka mbere ku murongo wa 18. Abisi nibabanga mumenye yuko babanje kunyanga batarabahanga. Iyo muba abisi baba bakunze, ariko kuko mutari abisi ahubwo mukaba mutoranyije n'abatoranyije mu isi, nicyo gituma abisi babanga. Mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu ntaruta shebuja, niba bandenganyije namwe bazabarenganya. Niba bitondeye ijambo ryanjye n'iryanyu naryo bazaryitondera, ariko byose bazabibagirira babahora izina ryanjye, kuko batazi uwantumye uwo ari we. Umurongo 22. Iyaba ntaraje ngo mvugane nabo ntibaba bafite icyaha, ariko none ntibafite icyo kwiregura icyaha cyabo, kuko Yesu ubwe yaraje avugana nabo, ababwira iby'ubushake bw'Imana, ndetse abwira intumwa zazibwira ngo mumenye neza yuko umugaragu ataruta shebuja. Niba bataramunze namwe ntibazabakunda. Iki kintu Yesu yavuze, igihe cyose habaho itandukanye hagati y'ab'isi n'ab'Imana,
haba hagomba kubaho urwango rumwe Bibiliya yerekanye mu itangiriro igice cya 3:15. Uru rwango rugomba kuba hagati y'inzoka n'itorero, rugomba kuba hagati y'inzoka n'umugore, nirwo rugomba guhita ruvuka, kuko Bibiliya yerekana neza uburyo Kayini ubwe nta kintu na kimwe yigeze kigaragara. Bibiliya yerekana yapfuye n'umuntu bita Abeli, ahubwo igihe ngo yari amaze kuvugana n'Imana, Imana imaze kumubwira ati ariko nukora ibyiza ntuzemerwa, kuko Imana yaramubwiye ngo ntabwo umurage w'iby'agakiza ugendereye bamwe gusa, ahubwo yaramubwiye ngo nawe nukora ibyiza uzemerwa. Ariko dore ikibazo cyaje kugaragara nk'igihe Kayini arimo abwira Abeli ibijyanye n'uburyo Imana yamubwiye ibyo agomba gukora n'imyitwarire yiwe. Abeli imibereho ye yabaye igishinja gikomeye, kugeza ubwo mukuru we yafashe icyemezo cyo kuvuga ati njyewe ntabwo byoroshye kubaza kubana n'uyu muntu, uko ikigaragara cyo nuko ubwe igihe cyose atifuza guhindura imibereho ye. Iki nicyo kigiye gukurikira mu minsi iri imbere, cyangwa se kigiye kuzagaragara ku bantu benshi, bitewe n'uko abantu bitigeze bumvira Mwuka Wera mu buryo ijambo ry'Imana ribayobora, ngo ntabwo bazifuza gukomeza kumva uburyo ijambo ry'Imana rikomeza kubacyaha, ryo ubwaryo bazaribumva, ariko imico y'abamaze kuryakira ntabwo bazigera bayihindura ngo bikunde. Icyo bagomba gufata rero, bagomba gufata icyemezo kimeze nk'icyo Kayini yakoze, kugira ngo acecekesheje ijwi rya Mwuka Wera rivugira mu byanditswe, none rivugira no mu bagaragu bayo. Ibyanditswe byafite uburenganzira byo kubifunga ntabisome, ariko ntabwo afite uburenganzira bwo guhagarika imibereho y'umuntu w'Imana. Icyo agomba gukora rero kugira ngo iryo jwi arininire cyangwa se iyo kutakomeza kuryumva, ni ugufata icyemezo cyo kumwica cyangwa se gukuraho ubugingo bwe, kuko gukomeza kumubona ni ikimenyetso kigaragaza yuko iteka akiriweho rihoraho imbere ye kandi rihora rimushinja, ari nacyo kigiye gukurikiraho, ari nacyo Bibiliya yavuze ngo Abagalatiya igice cya 4 ndasoma mbere ku murongo wa 28. Nuko rero bene data, namwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yari ari, ariko nk'uko icyo gihe uwabyawe n'umubiri yarenganyaga uwabyawe n'umwuka, niko na n'ubu bikimeze. Ibi bintu nibwo bigomba gukurikiraho. Uwabyawe n'umubiri agomba kurenganya umwuka, koko impamvu umubiri agomba kurenganya umwuka nuko umubiri nta gitekerezo afite cyo guhinduka, ntashaka kumvira ijwi rya Mwuka Wera, ntabwo ashaka kugira ngo ubugingo bwe buhinduke ubuturo bw'Imana. None kugira ngo afate icyemezo cyo kugira ngo abeho nta gishinja afite, nuko ahantu hose ashobora kubona icyareshya umutima we kugira ngo kimushinje agomba kubyikiza. Ariko nta mahoro Yesu yerekanye y'umunyabyaha, nubwo umunyabyaha yabona rwose ibyo yatekerezaga wenda bigenze nk'uko bigenda bitewe n'impamvu, ariko mu gihe cyose Imana ibigifite amahirwe, ibicugumaniye ibyiringiro kuri uwo munyabyaha wahabye, kugira ngo yongere kugaruka muri gahunda y'umurongo w'ubushake bwayo. Icyo tumaze kubona aha ngaha ni uko ibi bintu byerekana umurongo w'ikintu kiba kigomba gukurikira nyuma y'uko umwuka w'Imana amaze Imana igomba gushyiraho iherezo. Ariko mbere y'uko iherezo riza, ubu turiho mu gihe inyandiko itwereka yuko umwuka w'Imana ari kugenda akurwa mu isi, kandi koko ibi ni ibintu byavuzwe guhera mbere, ariko ntiwakibaza urugero rwabiriho muri iki gihe. Urebye imico iri kugaragara muri iki gihe cya none, ubona ari imico yo guhuza idini, gufata ubupagani ukabuhuza n'ubukirisitu. Ntabwo muri iki gihe ubona umuntu yifuza kubaho nta dini, ahubwo urabona ko buri muntu wese ashaka gusengana ibyo afite byose. Ibi nibyo Yesu yavuze byerekana iby'inzira ngari, irembo rigari rijyana abantu kurimbuka. Kandi koko urebye muri iki gihe mu misengero iriho, mu madini atandukanye, ahantu hose mu bantu bavuga ko bitirirwa Imana, usanga ari imibereho ihari. Kandi kiri kimwe mu bimenyetso bikomeye cyane byabaye mu gihe cy'umwuzure, cyatumye Imana ishyiraho iherezo ku bugingo bw'abantu bari bari muri icyo gihe. Imana igafata icyemezo cyo kugira icyo ikora kugira ngo ihindure gahunda y'uburyo abantu barasanzwe babaho, ikavuga ngo umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu b'abantu. Turi mu gihe rero umwuka w'Imana, ubwo umwuka w'Imana ari kugenda asezera ku mitima ya benshi bamaze kwanga ubuyobozi bwa mwuka, ni naho noneho Imana iri gushaka kugira ngo yongere gukorera abantu bayo icyo n'ubundi yavuze ngo namwe muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, ari nawe uzatuma dusohoza ibyo ijambo rye rivuga, ari nawe noneho uzatuma tubasha kugendera mu cyo Bibiliya ivuga, kuko uyu mwuka n'ubundi nta handi ukomeza kuba, nta n'undi ukomeza kubana nawe atari uwo n'ubundi Bibiliya yavuze hano mu byakozwe n'intumwa igice cya 5, ndasoma mpereye ku murongo 29. Hano bari kutwereka uburyo intumwa zahuye n'intambara zikomeye cyane mu murimo wabo wo kubwiriza, ariko none yigeze zashyirwaga imbere y'inteko y'Abayuda,
zigomba kwiregura no gutanga impamvu z'umurimo bakoraga, hano baranditse ngo murongo wa 29, Petero n'izindi ntumwa basubiza bati ibikwiriye no kumvira Imana kuruta abantu. Imana ya sogokuruza yazuye Yesu uwo mwishe mumwambye ku giti. Imana yaramuzuye imushyira uburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza, ahesha abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Natwe turi abagabo guhamya ibyo hamwe n'umwuka wera uw'Imana yahaye abamwumvira. Kumvira nk'uko tubibonye aha ngaha, umurage uhari nuko tubazi kubona yuko umwuka wera agomba kuza kandi akebera abantu bamwumvira. Ubu ngubu muri iki gihe abantu babaye hari ibyigenge, abantu bikorera ibyo bashaka, babandi Bibiliya ivuga ngo ni abafite umutima wa kamere, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana nk'uko twamaze kwibona. Aho umwuka ye kuko ni naho no gusohoza amategeko mu buryo bwuzuye babiri. Ibyo dukora byose bitari mu buyobozi bw'umwuka wera biba bivanzemo inariki. Ariko ubu tuzagenda tubibona yuko no muri iki gihe turimo ubona yuko abantu nubwo bavuga ko basenga ariko imibereho yabo ihakana uwo bizera, kandi kikaba ari igihamya kidakuka cyerekana yuko umwuka w'Imana atagikorana n'imitima yabo. Kabone nubwo bahagarara ku mpimbi babwiriza, kabone nubwo bahagarara imbere y'iteraniro bagira amagambo basomwe mu byanditswe byera, kuko no mu gihe cyo gucirwaho iteka ku ishyanga ry'Abayisiraheli, igihe cyabo kikarangira bakabaho noneho nta buyobozi bw'Imana buri hagati muri bo, ntabwo gahunda yo gusenga yigeze ihagarara. Bakomeje gutamba ibitambo, bakomeje kujya basabira abantu nk'uko intambara ikomeye byerekana. Umurimo wakorwaga mu buryo imbere y'uko Yesu aza na nyuma y'uko igihe cyabo kirangiye wakomeje kubaho, nta kintu na kimwe kigeze gihinduka. Ahubwo ikintu kidasanzwe nuko Imana yahinduye umurongo yakoreshaga, bo ntibabimenya, ahubwo bafata icyemezo cyo kurwanya. Nk'uko twamaze kwibona ngo uw'umubiri aba agomba kurenganya w'iki uw'umwuka. Tugeze rero hahandi umwuka w'Imana agomba kwigaragaza mu buryo bwuzuye. Twari tumaze igihe kinini natwe ubwacu dusa nk'aho ibyo tubamo tutabyumva, ariko Imana ishaka kugira ngo noneho yifuza gutura muri twe, iduhamirize neza yuko umurongo twafashe tugomba kuwuhagararaho, kandi koko igihe cyose duhagaze muri uwo murongo hari itandukaniro rigomba guhita riba hagati y'imibereho yacu n'iy'abandi babayeho. Muri iki gihe rero ndagira ngo mbabwire ikintu kidasanzwe, ariko ngiye gusorezaho mu gitabo cy'ibifuzwe byose kiri kugaragara ku ipaje y'ijana na mirongo itandatu. Paje y'ijana na mirongo itandatu na gatandatu. Igihe Kristo yamaranye n'abantu akora umurimo we, cyari igihe cy'imbaraga z'umwijima zakoraga umurimo wazo ukomeye cyane. Satani n'abamarayika be bari baramaze igihe kirekire bashaka kwigarurira imibiri n'ubugingo by'abantu, bashaka kubateza icyaha n'imibabaro, maze ibyo byago byose akabiherereza ku Mana. Yesu yabaga arimo guhishurira abantu imico y'Imana, yabaga arimo gusenya imbaraga za Satani, kandi agahesha umudendezo abo yari yarafashe bunyago. Ubuzima bushya, urukundo ndetse n'imbaraga biva mu ijuru byabaga birimo gutembera mu mitima y'abantu babaga bamuzengurutse, maze umutware w'ikibi agahagurutswa no kurwanirira kwangiza ubwami bw'Imana. Satani yakoranyije imbaraga zose, maze kuri buri ntambwe yose akarwanya umurimo wa Kristo. Hano hari amagambo akomeye hari. Uko niko bizaba no mu rugamba rukomeye ruheruka rw'intambara iri hagati y'ubutungane n'icyaha. Mu gihe hari ubuzima bushya, umucyo mushya ndetse n'imbaraga nshya bimanukira abigishwa ba Kristo biva mu ijuru, hari n'ubuzima bushya burimo bupfupfunyuka ikuzimu, maze bugaha imbaraga abakozi ba Satani. Buri kintu cyose kiri mu isi kiriho kiragendwamo n'imbaraga. Nta kintu na kimwe kitarimo kwakira imbaraga. Hari imbaraga z'abadayimoni ziri kuzura mu mitima y'abatizera, hari n'imbaraga z'umwuka w'Imana mu buyobozi bwayo bukomeye ziri kuzura mu bantu bizera. Buri kintu cyose kiri mu isi kiri kwakira iki? Imbaraga nshya. Uko tugiye kugenda kwinjira imbere aha ngaha, ibintu biri kugenda bihinduka. Uko biri ngubu hari amavugurura adasanzwe ariko mu bupagani, hari n'amavugurura adasanzwe ariko mu bantu b'Imana. Muri iki gihe rero Imana ishaka kugira ngo itandukanye ukuri n'ikinyoma, ishaka kugira ngo itandukanye isi n'abantu bayo, ishaka kugira ngo ibintu byari byaramaze guhuza abantu n'abandi biveho, noneho buri muntu agaragare mu murongo hari. Nuko hano tubonye ngo Imana igomba guhereza imbaraga nshya, ubugingo bushya abantu bayo, ariko hakaba n'izindi mbaraga Satani agomba kongera zikomeye cyane, uko ziri mu buhendanyi atari bwa bundi mu rwego rwose umuntu ari mu badasenga. Hari ukwigaragaza ko imbaraga Satani kugomba kuba
ari no ku bantu basenga hari no kwigaragaza ko iyo mbaraga kugomba kuba guhari. Ibi ni ibintu bihari bikomeye hano berekanye ahangaha. Buri kintu cyose kiri mu isi kigomba kirimo kiragirwamo n'imbaraga. Umutware w'ababi agenda yiyoberesha akoresheje amayeri yagiye akoresha mu binyejana byinshi mu ntambara imaze igihe kinini, yigaragaza mu mwambaro w'amarayika w'umucyo, bigatuma abantu benshi bita ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Umwuka avuga yeruye ngo mu gihe kizaza abantu bazaga bave mu byizerwa be kwita ku nyigisho nzima, ahubwo bita ku nyigisho z'abadayimoni n'imyuka y'abadayimoni. Ibi bintu Yesu yagiye abigaragaza, yerekana ukuntu byagombaga kubaho. Turi mu gihe rero bisohoyemo, aho noneho ubona abantu muri iki gihe bamaze kuyoborwa n'indi mbaraga, ubona abantu bamaze kwanga ubuyobozi bw'Imana, kandi ko twamaze kwibona Bibiliya iratubwira ngo umwuka wanjye nazahororanye n'iki n'abana b'abantu. Kandi ikintu gituma umwuka w'Imana yivumburira abantu twakibonye, ni uko igihe cyose dufashe icyemezo cyo guhanganisha amahame y'Imana n'amahame ya Satani mu mutima umwe, iki nicyo bita impuzamadini. Iyi ngiyi twirirwa tureba hanze koko igaragara inyuma, ariko n'imbere mu mutima ariho yatangiriye, aho umuntu aba atatumva ijwi ry'Imana rivugana nawe ariko agakomeza kwitirirwa iryo zina. Bibiliya iravuga ngo mbese tuzasambana, twibe, twice, hanyuma tuzi imbere y'Imana tuvuga ngo turakijijwe? Hari ikintu Bibiliya ivuga ahangaha muri Yeremiya igice cya 7 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 10, ngo nuko Bibiliya iravuga ngo inzu yanjye yirukaga iyo gusengerwamo ariko yahindutse isenga ry'abambuzi. Koko umutima Imana yifuzaga guturamo kugira ngo uwayo ubuturo bwayo twawuhinduye isenga ry'abambuzi, hahandi bya bindi byose abantu bisire bikorwa n'abanyamahanga b'abapagani bigaragara mu mitima yacu no mu bugingo bwacu. Niba koko inzu y'Imana yaratubwiye ko igomba kwezwa kugira ngo ubuturo bwayo, nta kindi kigomba kwicuzwamo kitari. Kandi aho Imana iri niho twabonye hari ubugingo, kandi umutima wose udafite ubugingo ntabwo Imana yakorana nawo. Ariko mbere y'uko ibi bintu bisohora, Imana icyo iteka ku mutima wa buri wose wumvise umucyo, iba igomba kugaragaza yuko nta kintu kimwe kitigeze gikorwa. Kuko Pawulo igihe yari agiye gusezera ku bantu yararahiye abamanikira amaboko ngo ndahamya yuko nta rubanza rw'amaraso y'umuntu n'umwe rundiho. Uko nicenze kugira ikintu na kimwe mbabwira, burya yerekanaga neza yuko Pawulo ni Imana y'ubwo yari imivuganira mu kanwa ke, yari imivugira mu kanwa ke, irimo yerekana yuko amahirwe n'umucyo wagombaga guhabwa abantu bawuhawe nk'uko byari biri. Na kintu na kimwe Imana yicenze kubwira abantu bayo, ndetse mu bihe byose Imana yagiye bahishura icyo yagombaga kubakorera. Igihe cyose urusengero rw'Imana, Imana yavuze ko rugomba kwezwa rutejejwe ngo ibituremo, igihe cyose ibintu biba bigomba kurangira. Imana yifuza yuko rero dutekereza cyane ku bijyanye n'amahirwe twahawe, tukaba dufite ibyiringiro biboneka muri ryo mu ijambo ryayo, aho tugomba kubonera mugisha n'ibyiringiro, tugomba kubonera amahirwe ashingiye mu cyo ijambo ry'Imana ibasha kutumarira. Kuko twamaze kubona yuko Yesu yabwiye abantu aravuga ngo umubiri ntacyo umaze, umwuka niwe uhesha ubugingo. Amagambo babwiye niyo mwuka kandi ni ubugingo. Reka Imana yasezeranye ubugingo buhoraho mu ijambo ryayo, natwe turusheho kuryiyegereza, kandi uko bwije nuko bukeye rikaba ari ibiryo byacu bibasha gukweza ubugingo bwacu. Turusheho kwejesha imitima yacu kuryumvira, kugira ngo tube tubeshejweho naryo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nibyo ninginga asaba kugira ngo Imana idushoboze kwakira ayo mahirwe yatugeneye muri ryo mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Tugushimiye kuri Imana ihoraho, tugushimiye yuko wakoreye umunyabyaha kitagombaga kwikorera, tugushimiye yuko wagennye ibyangombwa byose bikwiriye kugira ngo umunyabyaha akizwe, ariko twubwacu niko tubasha kwivutsa ayo mahirwe bitewe n'amahitamo mabi tugomba kugira. Uturinde uko tugenda nuko duhitamo, uduhe ubwenge kuko aricyo gikwiriye muri iki gihe. Kandi wavuze yuko niba turira ubwenge bwo guhitamo tukabushakisha nk'uko dushakisha ifeza, nawe uba witeguye kubuduha. Reka natwe rero iyo nzara n'inyota imoneke muri twe yo gushaka ubwenge bugukomokaho, ubasha gutuma tugira amahitamo meza. Buri muntu wese iri jambo ryawe rigeraho muri no minsi, yaba uri gukurikirana ibi byigisho, yaba ari umuntu uri kugerwaho n'irarika rya Mwuka Wera aherereye hose, umuhe kugira ngo ubu bwenge bucengere muri we, kandi umutima we ubasha kwakira ubu bwenge, kuko ari cyo kibasha gutuma tubasha kwambuka aho tubona dukomereye muri ubu buzima. Twirengeye yuko rero utege kubidukorera, kandi hamwe n'amasezerano yose yo mu ijambo ryawe, reka uyu mwanya yongere kuba ibitsika imitima yacu, ari twe ari n'abandi bose bazakwizera kubwira ijambo. Turinginze cyane kugira ngo wewe nk'uko ubishaka mu izina rya Yesu.